Batuvumbuye. None se tsikizo ziri he man? Musaza, tsikizo nazitsimbye kuri hambare, ntugire ikibazo. Bose na tsikizo. Ariko noneho dushaka ukuntu tuva muri uno mujyi, tugashaka ahantu tuba twitsimbye gatoya. Oya, turashaka ahantu tuba twareba utundi tuntu tuba dukora, kuko badufasha. Uko ubona ano matafari ameze, batubumbamwo amatafari. None tujye nugushaka ukuntu tugenda nkwereka ahantu tsikizo nazibitse. Rutwe na kidamage. Rega niyo igemwa mfite, sibyo? Nyine navuga ngo wenda urabona nari ndi kuba mucuruza amagi, urumva ntiyagucuruza amagi, urumva njye ndavuga ngo ncuruze amagi nahomba, ndavuga ngo ncuruze ubunyobwa, ariko ubunyobwa nabwo nta kigenda. Kandi amagi wahomba nabi, uzama impamvu amagi wahomba nabi, geze uhuye n'umuntu akakugonga amagi yose. Noneho ikibi cyanjye uhura n'umukobwa, umukobwa wenyine ansabye ngo wampaye, nakwita muhereza, ntabwo nanamuca amafaranga. Ubwo babone muri business ngo uramuhereza umukobwa yaba agiye kuhereza ikisi. Njye niyo mpamvu nshaka ide, nshaka ko twapanga ikintu tugomba gukora, urumva? Ukora iki? Njye mfite agatekerezo, njye numva ubu nahita ntangira kuba umuririmbyi. Kidamaji neri yesuri yawe se? Mbese hari ibintu birenze? Reka umuntu wese uvuga yaririmba. None se nange nshobora kuririmba kubera ko ndi kuvuga. None se reba nka ya ndirimbo cyagiye yayindi nakumvishe muri telefone yanjye. Yayindi yalitwa Quotation Breeze. Iriya se buriya ntabwo nayiririmba njyewe. Kandi ndashaka kukwemeza. Wowe waririmba nka Shori Breeze? Njyewe? Njyewe ndashaka kukwemeza. Ariko ubwo uri mu biti. Uriya musani ararenze. Niho kamwiroga. Njye ndaje gukubita imirongo yanjye ndetse nziririmba. Icara kwanza ndanayizi mu mutwe njyewe. Umva. Urumva ngiye kugira ngo mwemeze ko tuba turyamanye Imana. Urumva? Reka hari akaririmbo ka kera nshaka kukuririmba. Kamara ye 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 ye. Ndakazi. Yano niyo Miss Independent. Kuri uriye. Ya, iriye. Ka Miss Independent. Noneho hari indi ndirimbo. Hari indi ndirimbo mfite. Hari indi ndirimbo noneho kuko urabizi ko nakubwiye ko Claudine namukunze. Wawe ndi wo mu cyaro, wawe ndi warambuye warasize mu cyaro. Uriya we noneho hari indi namukoreye. Irenze. Kaze mukubita imirongo yayo. Mu imirongo. Kaze nyikubita. Rutwe na kidamage kuko twaje Kigali, kuko twabonye kaburimbo gusa biragoye. Rutwe na kidamage kuyiba mutarayimukiye arasare karenga ntumenye uko bigenda. Rutwe na kidamage wagira inzozi zo kuyituramo, wagira inzozi zo kuyivamo. Allo, bite mwana, ako se umva nkubwi Oya umva ngize amahirwe uramamagara mwana. Njye ngize amahirwe uramamagara. Umva mbongo, umva ngubwira akantu njye nashaka ahubwo. Mbabarira umbwire, njye nyine sureba ya deal nakubwiraga, njye ndashaka ko dutangira kujya tujya muri studio. We tangiye ushaka ama studio ya fake tujye tujyayo, urumva tuvugane n'umu producer tumubwire ngo njye mfite imirongo ndaza kuyikumvisha nitubonana. Ahubwo umva kayide. Nari wewe hari ukuntu wambonera ahantu wakura gitari ye bo reba boss wawe kuri aririmba iriya gitari ye niyo nshaka, ndashaka yibe mwana yibe njye anakwirukanye waza ukibera hano, si ukurahira se ukamubwira ati ni izina ry'Imana ndakaburanuza byose, ukarahira ukamubwira ati njye nayo nigeze ntwara, yakuzanira imikino ugahita umukwepa ukaza tukibanira. Wabonye ko mabuja asigaye yarakwakiriye azi ko uri umujama wanjye, naramubwira ati mbongo ni umujama wanjye, we rero mfatira gitari umwereke ibintu dukora. Amafaranga tuyabona tuyarya, none se hari ikindi kintu amafaranga tuzayamaza? We bikore mwana, bikore kandi iki gihugu utirwanyeho, urumva hehehe kazi kawe. Sawa merci musaza, ngewe ndagutegereje. Ntumbeshye. Iminota ingahe? Ntumbeshye. Sawa. Nta kintu nakora. Mabuja ngana niho nari nyigejeje. Mabuja Mabuja Erega mabuja humura, erega mabuja humura, erega mabuja humura. Iyi ndirimbo ndayikoma nta bagabo. Abafana ninagera abafana muzavuge ngo kuri YouTube, Instagram muhite muvuga ati ubundi bano baza biririmbishwa mu gihugu ngo bazi kuririmba, ndabakoma. Mbongo gusa nambeshye. Erega mabuja humura na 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 na. Erega mabuja humura mabuja na na tan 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 tan. Erega mabuja mabuja humura pam pam param. Ninde? Urinde? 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 Bongo bongo. Ah. Kumeni. Nzi kuri kumvesha n'izina ry'Imana. N'izina ry'Imana nzi kuri kumvesha. Ariko menye ko nayivye. Ndabizi nyine. Kandi boss wange nabimenye ko nkongivye sha bagiye kunyica. Abimenye ahita kwica nyine. Wowe nakubwira uzarahira. Uravuga ati njyewe ntayo nigeze ntwara. Umva kamaze mubaze mbongo. Amnoza chidam. Kamaze mubaze neza. Ubusitari wowe ureba ko giye kubushobora se? Njyewe kuririmba? Njyewe icara hano mwumvishe imirongo yanjye. Banza umwereze. Wowe wicare ifate gahoro umenye ko nayivye. Ndabizi. Wowe icara basubirayo buriyevuyeyo. Ntabwo sasa isubizaho buri tubanze tubishakemo amafaranga. Tugiye koresha. Erega mabuja humura. Subiramo twumve. Erega mabuja humura humura. Erega mabuja humura. Ririmba ririmba. 1 2 3. Erega mabuja humura. Neta none rero n'utundi turongo. Turabakoma. Kandi ufite akarongo kamone ko kwawe ukomerewe amagara. Aya yose ngomba kuyaririmba ariko ndashaka kubanza nkafata kano ka boro bakita refrain. Refrain. Humura. Njyewe biriya byo kuvuga ngo urabona se ngo nkunda umukobwa nkamuhamagara, namara kumuhamagara telefone nimero yamaye ntabwo igicamo cyangwa barahuye no muzimu nabyozi. Huye ntabwo ari gera mukobwa naramurose, sibyo? Maje kumurota ubwo ndavuga ngo ndaza njya ku muhanda, njya ku muhanda mageze ndamubonye ndafata umuntu ni wa wundi urumva. Noneho ubwo ngubwo mwarahuye akuwa nimero yarazimpaye ari kumwe n'umumotari. None ubu ngubu zihamagara ntago ziriho. Hako musi uzi ko nimero ye ndayihamagara nimero compose space sura marama. Ahubwo warahuye no muzimu nabyo. Warahuye no muzimu nago nibyo njya ngubira kidamu. Reka kuvugisha abantu bose uhuye nabo. Rega umva. So urabona ndi bugere kwa Morokore mwana. Kandi umufitiye deni. Reka mwereke. Wegenda ujye guhaha sibyo? Utamubwira ko turi kuvugana. Man nagomba nshaka kumwiteza. Ariko kubera ki nago yishura abantu kidamu yishura abantu man. Nise bari bamemba. Bose nagarama amafaranga. Ariko yari yarakuwaye amafaranga ye. Wegenda ubwire Murokore urumva aguhe ibiro bibiri by'umuceri, aguhe saradine, aguhereze n'ubuto bw'ijana. N'ubuto bw'ijana na nyanya na butunguru se. We birahari mu rugo. Sawa. None se ngiye kuriya nawe hano. Ngiye uransanga hano nyine. Sawa nari. No hafi. Mavaze kandi uzane bimwe byawe nawe. Twe nta kitamaze kuko uko twaje Kigali, dore uko twabonye kaburimbo gusa biragoye. Biragenda se? Ukinuza yarakwishyuye se? Kidamu. Yanze kunyishyura. Dama ni kwateye. Yanze kunyishyura. Umeze ute se ko imisozi wayimaze? Ariko nanjye ntabwo wari nyishyuye. Yaba ariko urabizi ngiye mfite aderesi. Aderesi umunsi wose waza kundeba. Umeze ute se? Umeze neza. Wese. Ndabona waratutubikanye ibintu byakomeye. Ntabwo ari cyane. Gusa iki gisatsi noneho. So bizi ko ufite amafaranga ariko ari hese. Amafaranga wawe. Wowe ugire kisi wowe ufite akabotike hano uri gukumbira ko ufite amafaranga. Ndagenda nyiba. Umuhanda ari mukuzebera afite amafaranga. Mbese uri kujyayo ubundi? Ubundi nariza hano kureba. Ureba iki? Icyo guha? Ushaka iki? Ni byinshi cyane. Twe nta kitamaze kuyibamo utarayivukiyemo rirarasare karenga ntumenye uko bigenda. Twe nta kitamaze wagira inzozi zo kuyituramo ntiwagira inzozi zo kuyivamo. Kigali iraryoshye. Twe nta kidama. Mbese nta kintu akubwiye se? Nta kintu nakubwiye ngo ni iby'ideni. Hapana. Nta kintu muvuganye. Ntabwo tubavuganye ariko reka ngubwize ukuri. Reka ngubwize ukuri. Aragukeneye. Muhuye kibazagufashe. Ndabyo reka nari mbizi. Njye nari mbizi niyo mpamvu navuze ngo uyu muswa ibaze daga. Uriya nagutuma. Kuko twaje Kigali, dore uko twabonye kaburimbo gusa biragoye. Twe nta kitamaze kuyibamo utarayivukiyemo rirarasare karenga ntumenye uko bigenda. Twe nta kitamaze.